None se mugiye gukora iki? Tugiye kukuzirika. Umva, reka mbabwiye, ntabwo njye mwanshimuta. Umva, ntabwo mwanshimuta. Njye mfite abantu benshi banyeneye mu rugo, baranyeneye ahantu hose, baranyeneye. Ntabwo mwanshimuta njye. We, munandekure ariko. Umva, mweka babwire, mwamaye imbaraga, ntabwo nzikoresha njyewe. Ntabwo mwanshimuta. Umenye ko imbaraga twaguhaye ntacyo zakora kuri iki cyuma. Ako umva, nta n'icyo zakora ku mbunda. Oya, ariko ntabwo mwanshimuta njyewe. Mwambaye imbaraga, ndi buzikoreshe ahubwo. Ako se, ako mwandika, mureke ariko. Ako kandi rero ubu ngubu twagwana ubu kandi ibi bintu rero turaza kurwana. Manga we, buguma genda ese si kumwe. Nawe yajya dushaka twanamukontorora agatuza. Noneho tugomba gukora ibyo tugomba gukora. Shabaki ngo by'amadayimoni garimo. Eh, karimo menshi cyane. Mbese ubundi twaje kureba Ari amaginga sana. Neza neza, twakora fresh. Reba hariya, dore akamuntu kaziritse. Reba none n'aba ari abaginga babiri, ariko simbona wagira ngo nibyora. Ibyo nyine. Hasi twatangiye tukikositara aribyo abaginga tugahita. Kuko n'umutima. Mbese.